Yes, Cristiano Ronaldo Evan. Hello. Hello, murimo muravugana nande? Cristiano Ronaldo. Murao mwaramutse neza. Ibana bambwiye ngo warageze i Manchester. I Manchester. Yes. Warageze i Manchester. Sasa rero wari ikipe nanjye iri aho ngaho yitwa Chelsea. Ikipe yitwa Chelsea itsinze ikipe bita Liverpool ibitego bine. Sasa rero hari umugabo umwe ngo yagiye ngo i Paris nyine bamwita Leo Messi, ariko amakuru arimo aravuga ko wowe na Messi ngo muri abahanga muzi gushaka amafaranga cyane. Nanjye nagira ngo rero dukore deal, dukore deal, nshaka ko uzaba uwa mbere mu Bwongereza muri shampiyona, ari wowe uzayobora kandi ugatsinda ibitego byinshi, urumva? Kuko erega ni wowe mustari wa mbere twemera, erega wewe Cristiano Ronaldo Rivairo de Santos, Cristiano Ronaldo, intare, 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 intare. Turimo turavugana nyine, nanjye ubungubu mperereye mu ikipe ya Gasogi FC. Ikipe ya Gasogi FC iherereye hafi hafi no ku kibuga cy'indege hajya hakurya ku musozi. Ikipe ya Gasogi FC irimo iravugana nawe kugira ngo nyine nawe uzayibere umwajeti. Ushobora no kuzaza kudusura nyine nk'ikipe ya Gasogi. Abafana bawe baragukunda cyane. Turi kumwe. Sasa umusore witwa Lionel Messi ntabwo Lionel Messi ntabwo yakujya imbere. Wowe urarenze Imana. Urarenze. Uri intare. Uri intare. Uri intare. Nanjye urimo kuvugana na Mr. Comedy. Nguri inzira y'inzara nanjye nzasubira igurugunzu nkiri ingagi. Nifuzaga ko igihe cyo kuzita ingagi mu mwaka wa 2022 wazagaragara mu Rwanda, nawe mu bantu bazaza kwita ingagi nyine. Kaswari ukuntu igihugu cyacu kimeze, igihugu cyiza cy'imisozi myiza, igihugu cyiza kirimo abaturage beza bakunda abantu kubw'umwihariko bakunda Cristiano Ronaldo. Uhageze rero byazadushimisha. Nanjye ni Mr. Comedy, mukomeze kuvugana. Sasa nanjye nkaba nshaka kugurisha umwe mu bakinnyi banjye, nshaka ko wazamubera umwajeti kugira ngo uzabashe kumugeza aho agomba kugera, azatere ikirenge mu cyawe. Uwo mwana ni umwana uzavuka aracyari umuhungu, aracyari urusoro. None se tuzahurihe tunywe ka aga kofi, a kofi, kofi, kofi ni kahu yera i Rwanda, Rwanda, kahu yera mu Rwanda, niyo kahu ya mbere ku isi, niyo kahu ya mbere ku isi ndetse no muri Afurika. Nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Bana, kofi, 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 ikahu, kahu y'i Rwanda, kahu y'i Rwanda. Ubwo nyine twahana gahunda tugapanga tukazahura uwo munsi, uwo munsi, uwo munsi. Wana kabisa, aho hari ikipe nyinshi aho mu Bwongereza, ariko ikipe ya mbere mfana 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 Cristiano Ronaldo, aho wajya hose nagufana. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo niwe mukinnyi wa mbere ku isi muri iki kinyejana. Urumu ewana kabisa ewana, nanjye nyine mba ndi aho ngaho nyine ndi ewana ndi gutarasa kabisa kuyu muhigo wanjye. Ni Cristiano Ronaldo Rivairo de Santos. Ewana umusaza kabisa ewana, wakoze akazi gakomeye kabisa guhera i Manchester ukamanuka i Madrid ukajya Juventus. Ewana kabisa umukozi, none ugarutse ewana ku ivuko aho wamamariye i Manchester United. Fata peace Cristiano Ronaldo. Turi kumwe rero kandi ibihe byiza. Mfitanye gahunda ya rendezvous mu kanya na maestro. Yes, maestro. Maestro niwe dufitanye gahunda mu kanya. Ubu nanjye ngiye kujya ku mavi nsenge kugira ngo nze kuvugana na maestro neza, kuko hari ikintu kimwe gisigaye kimbabaza mu iyi minsi cy'abantu barimo bapfukamira amasadunda.
abantu bapfukamye ubusa, amavi apfukamira Imana bakapfukamishiriza amasadumu, ni ikibazo gikomeye. Umva, wowe uri intare, nanjye rero ubu ngubu ndi ingwe. Wowe uri intare, njye ndi ingwe. Nanjye ngomba kuvugana maestro ku bantu barimo bapfukamira amasadumu. Ntabwo bikunda, na nubwo bishoboka. Ntabwo bikunda. Amavi apfukamira Imana ntabwo agomba gupfukamira ibintu byose bibonetse. Biratangaje, biranababaje, barimo barababaza Imana cyane.